RDO has earned reputation for its work towards sustainable development and improved livelihoods. It registered commendable achievements since it was created in 1995. Abayishinze rero bari bagamije kugira ngo cyane cyane ibibazo byari icyo gihe byari ugushaka abantu gushakira abantu aho batura ibubakira amazu nyuma yo kubabakira amazu babonye amacumbi hakurikiraho kubashakira ibibatunga nubwo RDO yinjiye mu bikorwa by'ubuhinzi ariko dusanga nta by'ubuhinzi bihagije byonyine kwihaza bidashyigikiwe n'ibidukikije kubibungabunga nibwo twagiye mu bikorwa byo kubungabunga ibidukikije dutera ibiti mu Bugesera cyane cyane kuko n'abantu ba Bugesera nabo bari bafite ikibazo cy'imibereho icyo gihe bari bagarijwe n'inzara y'urudaca bahoraga bashonje bajya gusabiriza ni muri urwo rwego rero twahateye ibiti byafashije ku buryo ubungubu Bugesera bwabaye ikigega cy'igihugu nanone turangije twasanze guhinga abantu bativuza badafite ubuzima bwiza atari byiza RDO yagiye mu bikorwa by'ubuvuzi cyane cyane dutangira kurwanya malariya dufasha abaturage kugira ngo bakoreshe inzitiramibu gukora ubukangurambaga kugira ngo birinde ibintu byose byatuma bayarwara malariya no kubaka ubukangurambaga no kubaka ubushobozi bwa komiteze bakazi nyuma yabo rero twakurikije igikorwa cyo gushaka amasoko y'imyaka bityo dutangira kureba uburyo wa musaruro wagezwa ku isoko ari nacyo gikorwa cyakomeje kugeza n'ubu ngubu ikindi twarebye cyane cyane ni ukureba uburyo noneho se babandi batishoboye bari vulnerable bafashwa urumva twakoranaga n'abantu bafite imbaraga ariko turareba se noneho babandi badafite intege nke tuzabageraho dute ubu dutangiriye muri social protection kugira ngo dufashe abantu batishoboye kubakorera imishinga kubakangurira kujya mu bimina kugira ngo bakorere hamwe nk'abanyantege nkeya ariko noneho tubafasha no kubaha inka Government institutions that partnered with RDO appreciate the contribution of the organization in improving living conditions. Iki gikorwa cya RDO ni igikorwa dufata nk'igikorwa cy'indashyikirwa kidufasha by'umwihariko kuzuza inshingano zacu zijyanye n'ibirebana bwa mbere n'imihigo tuba twarahize yo gufasha abaturage. Icya kabiri ari nacyo gikomeye bidufasha kuzamura imibereho myiza y'abaturage cyane cyane murabona yuko turimo kwita ku baturage muri ibi bijyanye n'imirire imirire myiza imikurire y'abana ugasanga rero muri izo gahunda zose RDO iki gikorwa ikora ari ingirakamaro cyane kuko kiza kidufasha muri gahunda za leta tuba dufite izindi zisanzwe nagira ngo RDO nyishimire ku bintu bitatu cya mbere kuba baraduhereye abaturage bacumbi uyu munsi amazu babubakiye aracyakomeye baracyayarimo barimo kwiteza imbere bafite aho bataha ni ikintu cy'ibanze kuba uyu munsi RDO ifite uruhare rukomeye mu kongera ibikomoka ku buhinzi umusaruro w'abahinzi kuwongera kuwufata neza kugira ngo umuturage wacu ataza guhomba cyangwa gucika intege kubera ibihe bibi yahura nabyo nongereho nanashimira RDO uruhare irimo kugira mu kwesa imihigo y'akarere ka Gatsibo iyo tuvuze tuti mu mwaka wa 2017 akarere ka Gatsibo kabaye aka munani mu kwesa imihigo harimo kuboko gukomeye kwa RDO kugira ngo ibyo ngibyo nabyo tubashe kubigeraho ni ikintu rero turimo gushimira RDO badusaba kandi ko ubwo bufatanye bwaturanze muri iyi minsi bwanakomeza kugira ngo dukomeze twese kubaka umuryango nyarwanda abanyagatsibo dushinzwe uburyo bw'umwihariko. In 1995, shortly after the genocide against the Tutsi, RDO constructed houses for families that had no place to call home. Hanyuma haza kuza umushinga uza kudufasha baratubwira ngo witwa RDO. Hanyuma rero umushinga waradufashije twari turi muri Burende. Byaratunejeje kuko badukuye muri Burende. Urumva kuba muri Burende ntabwo byari bitunejeje. Ariko batwubakiye cyaratunejeje cyo nakwishimira muri uyu mudugudu abantu benshi nta bushobozi bari bafite bwo kubaka ariko umushinga wafashije abantu benshi
Decent homes were not enough for the vulnerable families. RDO helped them to improve food security by introducing Bull Powered Plus. Mbere nahingishaga isuka ya gakondo. Narahingaga kuri season nasaruraga ibiro 25 by'ibigori ni 15 cyangwa 20 by'ibishyimbo. Kandi nari mfite umuryango mugari. Ntabwo nashoboraga guhaza wa muryango wanjye. Aho ngeze ahangaha nkoresha ibimasa. Ubu nsarura ubu mpinga hektari 4-5 kandi hektari imwe nshobora kuyisaruramo nka tone 5 z'ibigori. Icyo gihe cy'inyuma mpengesha isuka ya gakondo no kwiga kw'abana byarangoraga. Ariko ubu ngubu abana banjye bariga bakiga amashuri ahenze meza nkabarihirira school fees. Turashimira radio n'abafatanyabikorwa babo. Ni ukuri badufashije mu bintu byinshi kandi batubaye hafi. Mbere ya byose ndabanza gushimira RDO kuko niyo nkesha ibi byose. RDO yasanze ndi umuhinzi wa gakondo, ntazi imbuto nziza, ntazi guhinga ku murongo, mpinga ibintu mvangiranye, nkafata ibishyimbo, nkafata imyumbati, nkafata ibigori, byose nkavanga bikaba gatogo mu murima. Na narumbya simenye ngo icyapfuye ni ikihe. Ariko RDO aho iziye itwigisha guhinga ku murongo, itwigisha guhinga imbuto nziza, itwigisha guhinga indobanure, itwigisha gukoresha amafumbire. Ntabwo twari tuzi ifumbire, batwigisha ifumbire mvaruganda, niho nayiboneye. Haba haje umushinga wa RDO ushaka abagore, itwigisha guhingisha ibimasa. Aho ntangire guhinga bwa mbere mbona ndejeje hegitari najyaga nezamo n'ibidashika ku mufuka. Ariko hegitari bwa mbere duhinze duhingisha inka, birera tuburaho tubisarurira biborera mu mirima twumva. In spite of the restoration of security and settlements of families, some parts of the country were hit by famine caused by drought in 2003. There was a reforestation campaign to attract rainfall and fight against erosion, mainly in Bugesera. Rero mu bijyanye n'iki kiyaga uburyo twagihingagaho twarahingaga twegera amazi cyane bigatuma inkombe zigenda zisubira inyuma. Yo iri shyamba ritaza guterwa nkeka ku inkombe z'u Rwanda n'u Burundi biba byarahuye nkurikije umuvuduko cyari gifite mu gukama. Ibi bimaze gukura rero ikiyaga cyagerageje gusubira mu nkombe za cyahozemo, bigaragara ko umutekano w'ikiyaga umeze neza. Ndetse n'ikibazo cy'amapfa twajyaga tugira inaha cyane kubera imvura nke nacyo cyaragabanutse. Dukurikije iri shyamba umwuka rifata umuyaga, imvura ikunze kubonekera igihe muri iyi minsi, nta mapfa kirangwa cyane muri aka gace, ku buryo hari igihe imvura inagwa muri aka gace karuhuha indi mirenge iri inyuma bakayibaririza kandi twe twayibonye. Local authorities also affirm that reforestation has reduced cases of droughts in the area. RDO turayishimira. Icyambere dushimira ni uko ubusabe bwacu twakoze mu gihe kirekire baba bitwemereye bakaza bakadufasha. Ikindi mu by'ukuri tubashimira ni uko umushinga wabo wagize impact nziza ku baturage. Kavuga ni mu by'ukuri babonye n'ubundi buryo n'ubu mu karere ka Bugesera hari ahantu nk'uko warubivuze batarabona amashyamba ahagije, n'ubundi baje n'ubundi bagakomeza batera n'ibindi biti imusozi, rwose twabaha karibu tugakorana. A healthy population is the pillar for development. That is why in 2009, RDO introduced a campaign geared towards the prevention of malaria, tuberculosis and HIV/AIDS. It also distributed mosquito nets in communities. Muri rusange ingamba zafashwe wena mbere kuzo supaneti zatanzwe ni ingamba nziza cyane leta ifite, byaradufashije cyane cyane kuko ibiri muri bimwe byatumye malaria ijya hasi. After RDO beneficiaries had attained food security and market-oriented agriculture, the organization focused on harvest transformation and getting markets for farmers. Murwego rwo gutunganya umusaruro badufasha kuwaka imbuga irahari. Ubu turimo ubu twagerageje kujya
gukora imisaruro noneho ikunzwe ushakwa n'umuguzi umuguzi musaruro akeneye tugerageza kugeraho ngira ngo nubwo bitarabizana ku ijana ariko ntabwo tubuze 85% ku ijana byo umusaruro ukunzwe ku isoko kuvuga ngo koperative tarakorana na radio mu bijyanye n'amasoko twagurishaga ku giciro gito cyane kuko umucuruzi yaza gukora ibone uko tutari tuzi ibintu by'amasoko akaza akaduherayo tubonye tukajyana yo ngayo ariko ubu ngubu navuga ngo radio itaraza tweza gatoni n'igice kuri hegitari ariko tumaze kugera kuri toni enye kubera radio amahugurwa agiye habahinze ku kijyanye n'amasoko rero nacyo ubu ngubu turagurisha tukagurisha imbuto nziza kuri labu ibisige nabyo radio ikadufasha gushaka amasoko nabwo tukagurisha ku giciro kiza ku buryo umunyamuryango wese abasha kwiteza imbere. After the reforestation meant to attract rainfall, in 2016, RDO introduced rainwater harvesting techniques in areas affected by severe dry seasons. Tuyafata kugira ngo mu gihe cy'izuba igihe imvura iba yarahunduruye, tuyakoresha utuntu tw'uturima, tuyahingisha utuboga, ndetse twirwaneho muri ubwo buryo hatabaye kwicara gusa. Ngo dutegereje ngo igihe cy'imvura izagwira ngo aribwo tuzabona ikidutunga. Kuko wasangaga nko mu gihe cy'ihundurura ry'utuntu tw'utuboga nk'utwo tw'udutunguru tunyanya tubeterave ni dodo twaraziguraga ubwo umufungo wabaga ari ijana hari ayifu mu gasoko ariko ubu ndumva umuntu wamaze gusobanukirwa washyize mu bwonko atatinyuka ngo ajye guhagarara kuba ari gucuruza idodo kandi afite aya mazi byaba ari bibi mu rugo rwanjye sinkigura ibitunguru sinkigura imboga sinkigura ayagasabune ndayabona n'ayakunyu kuko ntago duhinga ngo turye gusa sanga iyo byeze dusagurira n'isoko umva umutima wanjye unezejwe no kuba byonyine ntakigura ubutunguru byonyine ntahangayikishwa no kuvuga ngo abana bahagiye nabuze utuzi ni ibintu byiza ntabona uko nsobanura ni byiza cyane ntabona uko nsobanura n'ibirenze ibyo kubera ko mba ndahangiye nyine abana bagiye nitungo ntago rya burutuzi ngibiraho rigasomaho ntago ntareka kubivuga kuko itungo ritanyoye hutuzi ntacyo naba nkoze nubundi ubwo rero numva nishimye cyane ayo murimo ntabwo wahozeho ahubwo ni ibikorwa twahawe tumaje kubona umushinga wa RDO mbere twari dufite ikibazo gikomeye cyo kubona imboga kuko ahangange murayibona hagizwe n'ubutayu kubona amazi ni ibintu byari bigoranye cyane ku buryo nta muntu wabonaga imboga twabonaga imboga mu bihe by'imvura n'ubundi mu gihe cy'impeshyi ugasanga nta mboga dufite ariko ubu ngubu murabibona yuko kubona imboga biroroshye uyu munsi byibura ngaha turateganya ko hazavamo nk'ibihumbi bigera muri 400 tugereranyije n'imboga twagiye tuhashyira urumva rero bizadufasha mu rwego rwo guteza imbere urugo ndetse n'abana bakabona imboga zo kurya za ndwara zo kurwingira zikavaho nizongere kugaragara mu miryango yacu RDO turayishima cyane no kubisobanura ni ibintu tutashobora twebwe nk'abaturage bageze uyu mudugudu kuko badufashije byinshi baduhaye amahugurwa nk'uko nagiye mbivuga baduha n'aya mazi mu gihe amazi yatembaga akadutera isura yadutwarira ubutaka gusa ariko uyu munsi turabyaza umusaruro bigatuma twiteza imbere. RDO has also mobilized citizens on joining cooperatives. Ubundi twajyaga turebera mu buhinzi gusa ariko RDO yaradukoreye cyane turabona rwose turimo gutera imbere ku bwa RDO ibyo yadukoreye twize uyu mushinga turawumenya ntabwo twakena cyane ngo tujye guhinga ibyate dufite ikirere kibi hano hakunda kuba izuba cyane ariko ku bw'uyu mushinga w'uboshyi dusanga uzadufasha kuko uzunganira ubuhinzi RDO ni umuryango tumaze igihe dukorana nawo wagiye udufasha kenshi mu kuzamura ubukungu bushingiye ku buhinzi cyane cyane ahantu umuntu yavuga twibanze ni ukuzamura umusaruro w'ibigori RDO ifite amateka muri aka karere mu bikorwa byose bagiye bakora aho bagiye badufasha mu guhuza abahinzi n'isoko aho bagiye badufasha mu bijyanye no gutanga inyongeramusaruro ndetse nanone umuntu yanavuga ko barimo kudufasha mu rwego rwo kurwanya imirire mibi
aho bafasha abaturage guhinga imboga zitandukanye. Ariko hari ibindi bikorwa bamaze iminsi nanone bafatanya natwe bijyanye no ku byita kurengera ibidukikije, aho bafata amazi y'imvura. Fasha urugero ugeze nko mu Murenge wa Matimba, ushobora kuhasanga imirwanyasuri bateye ibiti ku misozi. Abantu badufasha mu rwego rwo gutera amashyamba, ariko kuri ayo mashyamba nanone bagafata ubutaka kugira ngo butagenda, aho bagiye bafata amazi batanga damsheets zifata amazi. Aho ngaho birumvikana yuko izo damsheets amazi yamaze kugira abaturage nabo bayakoresha muri kwa guhinga imboga bagikora iki. So muri rusange igipimo navuga yuko kimeze neza. N'uyu munsi turacyafatanya mu bikorwa bitandukanye mu nama zajya baraza nk'abandi, kandi uruhare rwabo bakarutanga. Partners commend RDO for its 25 years of work to improve living conditions in Rwandan communities. Ibikorwa bya RDO nk'uko bakunze kubivuga birivugira. Iyo urebye uburyo ki ubuhinzi bw'ibigori bwateye imbere mu karere ka Nyagatare, ukareba uburyo ki abaturage bagize ingufu zo kugira ngo bashobore gutunganya umusaruro bawugurishe babona inyungu, ukareba n'ibindi bikorwa bitandukanye bigenda bikorwa, ubona koko ko RDO yagize uruhare rukomeye mu guteza imbere ibikorwa by'ubuhinzi. Ariko noneho twanajya no muri iki gihe aho isi yose ihanganye n'imihindagurikire y'ikirere, ukaba ureba ibikorwa bifatika bariho bakora kugira ngo bagabanye ingaruka mbi zituruka ku mihindagurikire y'ikirere, ubona ko ari ibintu by'ingenzi kandi bifite akamaro. Mu by'ukuri RDO ifite uruhare rukomeye mu iterambere ry'igihugu, cyane cyane mu bijyanye n'imirire no kwihaza mu biribwa. RDO is happy for achievement registered over the last 25 years. It appreciates the support from partners and calls for continued collaboration in the future. Icyo nakishimira rero nuko muri imyaka 25 tumaze kugeraho, abanyarwanda bafite aho batuye, ikindi tumaze kubahaza mu musaruro, bafite ibyo barya kubera imbaraga twagiye dushyiramo. Ariko nanone twakwishimira yuko n'umusaruro wabo bamaze kugenda bawugeza ku isoko, kandi bakemura ibibazo byabo mu mago yabo. Intego yacu rero akaba ari ukugira ngo abanyarwanda bazashobore gukemura ibibazo byabo mu buryo burambye, n'igihe RDO yazabitariho. National development does not concern only the government. All partners should come on board and contribute to the effort to fast-track development and improved livelihoods.